Wisanze ibyo usanze, wisanze ibyo usanze, wikigira inzanga wizonze, wisamara wigira umushenzi, wisaba usamara usama isazi, wisa n'uwasaze ndakuzi, wisaba amandazi si byiza, wigize inshinzi y'inshenzi, wihannye kwigira iy'ibwami, wihara kuba akazizi, wisanze waraye i Musanze, wikanga ugeze i Gasanze, wikanga usebera kuri bose, wibona wabaye nyirabasare, wihara wese na nyogosenge, wiyamwe wiyumva biranze, wiyishe nabi biraguheza, wihata inzangura zamba, wisama ubusa umira umuyaga, wisoma abangana se usamara, witera amagara ntayorwa, wikishuka ushora amagambo, wigereka akaguru ku kandi birarumbye, winyumva nabi reka mbive imuzi, winze ibyo nzambya wumva ibyo utazi, wigeze isazi ituma hose itazi, wihara wese nk'utazi ubwiza bwe, wihinduye isura isuri isambira byose, wisanze ibyo usanze nyaboneka, winyumva nabi nanjye sinjye shenge, wimpata ibyo mvuga ibi byandenze, wintegeka guceceka umutima wanze, wikwambara icyasha wigira ishingwe berwa n'inkindi, wimakaze umuco wacu uve mu bindi, wige gucisha make uve ku kibindi, wikumva abapfapfa bavuga ububandi, wibuke ko uri mwiza wacu nk'abandi, wirinde iki gikombe kikurenge, wihomye ku bihomora byo mu bukode, wiyomora kuri bene ubukombe, wihombera nk'utarigize inyungu iwe, wisanga ishyanga uva i Nyarugenge, wigeze ingegera itsemba twose, wiguma mu buvumo uva mu byo urimo, wisangira imbehe izira imbohe, wikwigira igicibwa uri uw'igiciro kuri twe, wiyumve neza imuhira urakunzwe, wize byinshi n'ibi byongereho disi, wirinde kugira umusinzi w'umusangiza, wisamara asama amasimba usinde neza, witwe uwitonze ukamirwe ishashi, wihane kwigira igicibwa ugabirwe amashyo rwose, guseserwa na bose ubice kure rwose, gusesemwa byo wenda si ibyawe, ariko kandi nanone gusoma abangana so uca inyuma abangana uwakwibarutse biragatabwa. Ndabakunda abari.